Yesu ashimwe cyane bene data bakundwa b'Imana nshuti z'umusaraba. Uyu ni wa mwanya mwiza tubagezaho incamake y'ibitabo tuba turimo tugera dusoma. Amahoro Imana bane namwe, muri kumwe na mwene so Pastor Kamanzi Alain. Imana ibagirire neza. Uyu munsi tugiye kubabwira incamake yo gutegeka kwa kabiri igice cya 30 n'ica 31 hamwe ni Zaburi ya 40 ndetse turangiriza no mu gitabo cya mbere cy'Abakorinto n'igice cya mbere. Mu by'ukuri iki gitabo cyo gutegeka kwa kabiri igice cya 30 muri bimwe birimo na 31 cyane cyane n'Uwiteka wadiringanaga na Mose ku byerekeye amategeko, uburyo ki Abisiraheli bagombaga kubahiriza amategeko. Imana ikomeza kuinsistinga kuri ayo mategeko kuko bagombaga kuyubahiriza. Wibutse ko ari aya mategeko Imana yabahaye kugira ngo bagendereho bazagere iyo bajya. Urebye ku murongo wa 7 haravuga ngo kandi Uwiteka Imana yawe izashira iyo mivumo yose ku babisha bawe no ku banzi bawe, bazaba bakugiriye nabi. No kuvuga ngo imivumo yose ni kubatazayumvira ayo mategeko ndetse n'imigisha kubazayumvira. Ku murongo wa 4 hakavuga ngo nawe uzahindukirire Uwiteka umwumvire, witondere amategeko ye yose ngutegetse uyu munsi. Urumva yari inama Imana arimo ibagira inyuze muri Mose ngo kandi Uwiteka Imana yawe izakugwiriza ibyiza by'ibikuva mu maboko byose, n'iby'imbuto zo mu nda yawe n'iby'amatungo yawe. Uribaza ko aya mategeko yakoraga ndetse no ku byo utunze, yaba ari umuvumo ugakora no ku byo utunze no ku butunze, byaba ari umugisha bikagendera ku butunze eritena n'ibyo utunze bose no mu nda zibyara zawe cyangwa se mu bana babo bose. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo Imana yabihanizaga ikabaha n'ikigendererwa, ikababwira n'icyo bakwiriye kuba bagenderaho kugira ngo badateshuka kuri ayo mategeko. Icyo ni cyo kiri mu gitabo cya 30 naho cya 31 cyavugaga noneho uburyo ki Mose yari arimo asezera abatambyi ndetse n'Abalewi. Abatambyi yari arimo asezera abatambyi b'Abalewi ndetse na Yosuwa, barimo bakora remise na reprise, ari Imana ibahagarikiye, ari Imana itegetse Mose, yategetse Mose ko yimikisha cyangwa se abwira Yosuwa kugira ngo aze mu ihema ry'ibonaniro ariyo biro yayo nkuru, kugira ngo bagire icyo bakora, bagire uko bakora remise a reprise, kuko yagombaga kumusubirira. Imana yagombaga gucyura Mose, yari yabimumenyesheje, yarageze ku myaka 120. Nuko rero mwihangane narene mu kazi iyo nduru muyirengagize mwumve icyo mvuga. So rero bakundwa, nuko nguko byagenze. Urebye ku murongo wa 9 biravuga kubwa by'amate, niho hatwereka ubusobanuro bwimbitse bw'aya mategeko, uko byari amategeko, itegeko rya kabiri uvuye kuri rya rindi cya gitabo cy'amategeko yazanye, agasanga abantu biyandurishije ikigwamana cy'inyana.
Imana yese mutegeka kwandika ni mategeko aneho agira igihe cyo kuyandika none yandikira mu byo yarebaga mu Bisiraheli icyo Imana imuhishuriye ikajyana n'ubuzima bari barimo muri cyo gihe aha niho yadiringanye nayo arabiberurira muri iki gice cya 31 none ku murongo wa 13 nanone haravuga ngo ngo no kugira ngo abana babo batigeze kuyamenya bayumve bige guhora bubaha Uwiteka Imana yanyu no kuvuga ngo aba bana bari baravukiye mu butayu nayo aya mategeko yagombaga kubareba yararimo bivugira kugira ngo bizamubere ibihamya abibabwire kugira ngo bizabe ubuhamya bubahamirize imbere yabo atazagira ngo nabo ntibabwiwe nayo mpamvu Imana yakomezaga gushimangira kubimubwira noneho ku murongo wa 19 niho hatwereka uburyo k'Imana yamuhaye inspiration y'indirimbo tujya twumva indirimbo kuzarimba indirimbo ya Mose aha niho yabaye revelated aha niho yahishuriwe iyo ndirimbo Imana irayimuha ngo arayibaririmbira kugira ngo izababere igihamya mu gihe cyo gucigwaho iteka cyangwa se ko bazagira umugisha wo kuzabona ubwami bayumviye noneho ko muri Zaburi ya 40 iyo itubwira uburyo ki iyo umuntu ategereje iravuga ngo nategereje Uwiteka nihanganye antegera ugutwi yumva gutaka kwanjye uwo ni Dawidi ngo kandi ankura mu rwobo rwo kurimbuka no mu byondo by'isayo ubu Dawidi yari arimo yandika ari reverted arimo ashimangira yuko utegereje Uwiteka uwihanganiye Uwiteka uwitondeye amategeko y'Uwiteka nta kabuza Uwiteka aramutabara Imana ishimwe cyane kuko ku murongo wa 5 aravuga ngo hahegu wiringira Uwiteka kandi ntahindukirira abibona cyangwa se abiyobagiriza gukurikira ibinyoma kudakurikiza amategeko y'Imana kutumvira amategeko y'Imana uvuga ngo hahigwa ngo nategereje Uwiteka nihanganye antegera ugutwi yumva gutaka kwanjye urumva amaze kumva gutaka kwanjye ngo yahise ankura mu rwobo rwo kurimbuka no mu byondo by'isayo murongo wa 2 n'uwa 3 ku gice cya 40 Imana ishimwe cyane ni ukuvuga ngo ageraho Uwiteka akadutinyura ku murongo wa 12 ngo Uwiteka nawe ntunyime kugira neza kwawe imbabazi zawe n'ukuri kwawe bijye bindinda iteka iyo tumaze kumvira Uwiteka bakundwa b'Imana tukumvira amategeko n'amateka yayo nta kabuza imbabazi ze n'ukuri kwe biturinda iteka uko tuba duhagaze mu kumvira tuba duhagaze mu mategeko ye ukuri n'imbabazi bye biturinda iteka turangirije mu gitabo cya mbere cy'Abakorinto igice cyawo cya mbere cyo kitubwira amashimwe ya Paulo noneho yarafite amashimwe yigitangira na amashimwe ya Paulo yirata yirata umwami Yesu noneho murongo wa 4 hatwereka Paulo yishimira itorero ry'i Korinto ababwira uburyo ki bitondeye amategeko y'Uwiteka kandi ngo kuri uyu murongo wa 6 avuga ngo kuko ubuhamya twahamije Kristo bwakomejwe muri mwe ngo kuko ubuhamya twahamijwe Kristo bwakomejwe muri mwe mu yandi magambo Abakorinto bakomeje amategeko y'Uwiteka barayumvira bumvira Kristo bumvira ijambo rya Kristo bararigumya ngo ahanga ni Yesu ni Paulo yararimo abashima cyane no ku murongo wa 10 no kumanura
Paulo aha n'abikorino kutirema mu ibice arabwira ati nubwo bimeze bityo ntihakagire kwirema mu ibice muri mwebwe. Mana ishimwe cyane. Ku murongo wa 17 haravuga ngo kuko Kristo atatumye kubatiza atantumye kubatiza ahubwo yantumye kubwiriza ubutumwa bwiza ariko ntavugisha ubwenge bw'amagambo kugira ngo umusaraba wa Kristo udahinduka ubusa. Mu yandi magambo yashaka kubabwira ko amagambo ababwira ataraye ahubwo ari imbaraga z'umusaraba. Noneho ku murongo wa 18 kumanura ababwira iby'ubwenge, uburyo ubwenge bw'Imana bunyuranye n'ubw'ab'isi n'ubw'isi. Yararimo ababwira komparizo y'ubwenge bw'Imana ndetse n'uburyo n'ubwenge bw'isi aho bihabaniye. Yesu abaha umugisha. Ni ukuri turabakunda, Yesu akarushaho. Uwiteka akomeza abagirire neza. Tuzongera dusubire. Ciao ciao. Shalom shalom. Amen.